Muri aya mahitamo y'umusore ujya kurambagiza umukobwa, twabonye nyine ko umwe muri bo asenga n'undi ku rundi ruhande agasenga, ariko tukibaza ngo mbese confirmation y'Imana iza ryari? Tubwirwa n'iki ko Imana yemereye uyu musore kubwira uyu mukobwa ijambo, cyangwa se umukobwa nawe yemerewe kuvuga yego imbere y'uwo musore? Umusore gutinyuka kubwira umukobwa ngo ndagukunda, ubundi icyo Imana yemera ni uko uyu musore akwiye kuba ari kuvugisha ukuri. Mu yandi magambo, igisubizo cy'iki kibazo kiri hehe? Kiri mu kujya kureba ese kuvugisha ukuri kwa ndagukunda ni ukuhe? Iyo mvuze ngo ndagukunda, nkwiye kuba nsobanura iki ku buryo ibyo mvuze koko ari ukuri? Icyo rero Bibiliya iragisubiza, idusobanurira urukundo icyo ari cyo, urukundo uko rukwiye kuba rumeze. Ni ukuvuga ngo iyo ukunze nk'uko Bibiliya ivuga, bikwiye kuba bivuze gute? Abakorinto ba mbere igice cya 13 umurongo wa 4. Urukundo rurihangana rukagira neza, urukundo ntirugira ishyari, urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri. Rubabarira byose, rwizera byose, rwiringira byose, rwihanganira byose. By'umwihariko muri iyi mirongo hari ibintu bibiri biremereye, sibyo? Icya mbere ni umurongo wa 5, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, sibyo? Icya kabiri ni mu murongo wa 7, rubabarira byose, rwizera byose, rwiringira byose, rwihanganira byose. Umusore uri kubwira umukobwa ngo ndagukunda akwiye kuba ari umusore umeze ute? Ni umusore ureba uyu mukobwa akavuga ngo ntabwo nagukoresha ibiteye isoni. Nyine mu mutima we akaba abizi neza ngo uyu mukobwa ni umukobwa nubashye, ntashobora gutekereza gukoresha ibiteye isoni. Turi kumwe? Ntabwo nshaka ibyanjye, ntabwo ari inyungu zanjye. Kumukunda cyangwa se iyo mvuze ngo ndashaka ko tuzabana, ntabwo ari ukugira ngo nimare irari, ntabwo ari ukugira ngo bibe mu nyungu zanjye. Nuko n'uyu mukobwa nawe abirebye agasanga ikintu cyiza gishobora kumubaho ni ukubana nanjye, sibyo? Ubundi uburyo bwiza bwo kubireba ni ugukoresha iyi nteruro. Niba hariho undi musore, sibyo, wagukunda kurenza uko ngukunda, ubwo bivuze ngo njyewe ntabwo nkwiye kubana nawe, sibyo? Kubera ko bivuze ngo ntabwo ngukunda bihagije, kubera ko hari undi muntu ushobora kugukunda neza kundenza. Biri kumvikana? Niba hari undi mukobwa nshobora gukunda birenze uko ngukunda, ubwo ntabwo ari wowe nkwiye gushaka, nkwiye gushaka wa wundi nkunda by'agahebuzo, sibyo? Wa wundi ntari kureba mu nyungu zanjye, ahubwo ndi kureba mu nyungu ze. Ni ukuvuga ngo ubundi tubishyize nk'imbere y'Imana, twavuga ngo ubundi nk'Imana ikunda uyu muntu kurenza ibindi byose, sibyo? Igiye kumuhitiramo umuntu wo kubana nawe, ese yahitamo njyewe? Niba atari njye yahitamo, sibyo? Bivuze ko ntamukunda bihagije. Ibyo rero njyewe mbibwirwa n'iki nk'umuntu? Ngomba gusesengura umutima wanjye. Ese uyu muntu mu kumukunda, mu kumubwira ko mukunda, ndi kwishakira ibyanjye cyangwa ndi gushaka ibye? Kuko urukundo ntirushaka ibyaro, sibyo? Ese uyu muntu nabasha kumubabarira muri byose? Urugero rwa hafi, cya kindi twahereyeho gishaririye, uyu muntu mufashe yasambanye byagenda gute? Ese namubabarira? Ndamukunda bihagije ku buryo numva naho yaba yasambanye nakomeza kugumana nawe? Abasore benshi uretse no gusambana, menye ko hari undi musore uri gutereta uyu mukobwa, sinaba nkimuteresa. Kandi kuba uyu mukobwa hari undi musore uri kumutereta, nta ruhare uyu mukobwa yabigizemo. Menye gusa ko hari undi musore wamuhamagaye bakaba bari kuvugana, nahita amureka. Umuntu umeze gutyo ntabwo akwiye kubwira uyu mukobwa ko amukunda. Mbwirwa n'iki rero ko igihe cyageze ngo mbe najya kubwira umukobwa runaka ko mukunda njyewe musore? Nuko muri njyewe iyo nisesenguye nsanga uyu muntu namukunda ntitaye ku kindi kintu icyo ari cyo cyose. Uyu muntu icyo yakora cyose numva namubabarira. Uyu muntu iyo mutekereje nifuza ko amera neza, nifuza ko abaho neza, nibyo nshyize imbere, ibyiza bye nibyo nshyize imbere. Uwo muntu niwe ubundi nkwiye kubwira ngo ndagukunda.